Verifiya nk'uko baba babitanze muri. Iyo ugiye kumayininga rero, urareba ko ndi gukanda aha ngaha ntibikunde, wenda na network ziri kuba nkeya, reka dutegereze gatoya. Okay. Iyo ugiye kumayininga urareba uko bakubwira, reka dutegereze, ndabona network nazo zarabaye akasamutwe. Okay, urareba ko bakubwira ko ugomba kugira gute, gukora kuverifiya nyine muri ubujyanye na X, ugomba kujya muri X kugira ngo ubone bonus 100%, ni ukwinjira muri account yawe ya X, hanyuma ukaza kujya gute, ukaza gukora ibyo bakubwira. Ni ukuvuga ngo ibyo bari kutubwira hano ni urinjira ahangaha, ahangaha niho uri bukande, hanyuma nugeramo rero ni ugukora post kuri X. Ubu rero muri post uri bukore cyangwa se uri muri message uri bwandike, urandikamo iri jambo, hanyuma utaginge iyi Ice Blockchain. Okay, noneho nkande kuri iyo link injyana muri X, ishobora kuba account yanjye wenda itarimo muri X, biraza kunsaba ko mpita nkora login. Okay, urareba ko ntayirimo, ngiye gukora login, tumaze nkore login hanyuma ngaruke. Okay, ugiye kwinjira muri login rero muri X, iyo muri X iyo ufite application ukanda handitse continue, hanyuma ugahitamo email ushaka gukoresha. Okay, reka ngiye mpitemo iyi ngiyi ya mbere. Okay, ugategereza, utegereze bifunguke. Okay, reba ko ngiye bansaba code kubera ko account yanjye yo muri X, impamvu bansaba iriya code ni ukubera ko account yanjye nayikoreshe muri Google Authenticator. Ndinjira muri Google yanjye rero ntoremo address. Okay, ntore address ya Twitter code kugira ngo mbashe kwinjira muri X yanjye. Reka turebe muri Twitter yanjye, reka turabe. Okay, ngiyi, nkandaho ngumishaho urutoki, hanyuma nkaba nkopiye iriya mibare nkayizana nkayipesitingamo hano. Ubwo nawe niba iyo ugeze kwinjira muri X ukanze kuri link bakakwereka ko ugomba gukora login, n'ibiriya ukora ukanda hariya handitse Google ugahitamo email, kubera ko kwinjira ukoresheje password muri X ndabona biri kugorana muri iyi minsi, niyo mpamvu tugomba gukoresha email twakoresheje twinjira. Kengaruke muri aho narindi kubereka muri Sunwave uburyo. Okay, nkanda kuri iyi link ya mbere ikanjyana muri X, hanyuma nkaza hano hasi, nta kindi ukora, uza ahangaha, aha hasi niho uza aha, hanyuma ukandika aya magambo batweretse muri message. Okay, ushyiraho urwego, hanyuma ukandika aya magambo, amagambo manini N, hanyuma ugashyiraho arobase, ukandikaho IC, hari igihe ihita izamo hariya hejuru, reka dutegereze turebe. IC Blockchain, network zisa nizo ziri kwanga, ariko iyo ubyandikamo hari igihe bihita bikunda. IC, dutegereze. Ice Blockchain uhita uyibona nyine, iyo network ari nkeya ahandi urabyandika ugahita ubibona uko tugomba kubyandika, uko tugomba kwandikamo ririya jambo Ice Blockchain. Okay, nibyo ndi kwandika. kugira ngo mbere mbikwereke nawe. Blockchain muri ubu buryo, hanyuma ugapastinga, ni nko kwandika nyine ni nko muri comment. Urareba ko byajeho, hanyuma icyo ndi bukore, ndakanda aha ngaha ntuhabona, wakanda kuri aka kantu hano kameze nko gusharinga kuri iyi post umaze gutanga, hanyuma ugakora copy, hanyuma ukagaruka aha ngaha ugakora continue, confirm, ukazana ya link nkopiye nkayipastingamo hano, nkakanda verify, nkategereza amasegonda makeya. Urareba ko tayari completed, verified, byakunze, hanyuma nkahita nkubona kumininga. Ni ibintu byoroshye cyane, ni ibintu byoroshye cyane. Reka nsoreze aha ngaha cyangwa se mpinire aha, nakagaruka. Bye bye.